kanga shaka inzu ako mano zaminzu n'umubwo buzima ariko nivugira none imari yambye atero ngiye kukwimura ngo jyane kundi musozi uwo musozi nzakura bitangaza imana ibinzanya twabaga mu kabuga kanyarutarama imana ibinzanya aha mwaje ryari aha ngaha twahaje ndibuka twahaje uyu mwana afite umwaka umwe ubati ageze imyaka 5 turahaza nagira kujya nurira ubutayu nagira gusenga imana nagira gukorera imana nagira kusenguruka ndakomeza gusenga imana ngomeza gusenga imana nkorera imana ngomeza gusenga imana kuri uyu musozi ngomeza gusenga ndasenga ishuri naryo ritanyoroheye buriya inokaritse ibamo utunoza udukaritse tubiri hari ikaritse tubamo bayita waruraza hari n'indi karitsiye utaragera hano bita mu gisasa none nkanjye njya mu gisasa nkajya njya gushaka inzu mu gisasa nkayivamo mwaza muri waruraza nkahava nkava waruraza njya mu gisasa nkava waruraza njya mu gisasa nkava waruraza njya mu gisasa nge ndashaka inzu nshaka inzu bitamimba indirimbo ivuga ngo naga imana yaturemeye umubabaro ngo ibyo tunyuramo no kugira ngo tutazirata mba ndayanditse nayo ndayirangiza kuko icyo gihe mimba iyo ndirimbo ndabyibuka nari metse uriya mwana mfite nuriye n'undi mukuru wawe undi bita ewe turi kugenda ari twimutse mu byondo nikubita hasi umwana abana bikubita hasi n'amasafuriya yikubita hasi bitamimbe nicaraho ngaho bitamimbe nde mbivuga ngo naga imana yaturemeye umubabaro ibyo ducaho no kugira ngo tutazirata umeza kwibutsa imana mana burya hari igihe abarukore bajya bibeshya cyane umuntu akavuga ngo imana yavuganye nanjye ngizanjye aneza umuntu akagenda kwera imbuto bikamunanira gusenga bikamunanira no gukomeza asenga yibutsa imana ko ari cyo yavuganye nabo igomba gusohoza bikamunanira nge nuko nabwo ngoze bavuga imana nzi kuzampindura ubuzima nziko iyo nkomeza gukora sitani mba ngeze kure cyangwa naranapfuye ariko kuko nagukurikiye nzi kuzandengerukana abantu nkomeza kwibutsa imana nagira gukorera imana kuri umusozi tukajya dusenga habaga itorero nakoragamo tugasenga nkayobora amateraniro imana ikishima tuvuga ati mwana wanjye kubwo iki kintu ukoze igihe kuguha inzu noneho igihe kimwe ndaryama mbona iyerekwa mbona ndi kubwiriza mu bazungu bukeye umunamamagara ati ngwino ubwiriza mu bazungu bari mu mujyi reba hano kwa rubangura ahantu rugagi yakoreraga niho abo bazungu bari bari ngira ngo nahari niki mba ndagiye nanze y'ubuhamya kuko imana yambwiye ngo ubuhamya bwawe nzabucamo nangabo y'ubuhamya baje gutangaho ubuhamya umumama umukecuru bita Betty wari uvuye muri Amerika yumva ubuhamya buramunyura cyane imana kuko kubanya bwanjye imana yarusize igikundiro ndakuvuga neza arangije ayo kumwe n'umugabo nawe w'umusaza aravuga ati pamela ati ubuzima urimo ndikumva bumeze nk'ubuzima tubamo muri Amerika ati natwe buri weekend tujya gutora baba za ndaya zasinze tukazuhoza tukazibwira ijambo ry'imana tukazihumuriza yaba ari uwo iyo ndaya iri mu mugambi w'imana kuko hari ibihumbi bibiri tutarayipfukamira ikahita ikizwa kubera urukundo tuyeretse ati shaura urakoze kudufasha uradufashije tubonye ko mu bihugu hose harimo abantu bakorera imana none kwa ko njyewe imana yambwiye ati umunwa wawe nzawucamo mu gihe abandi umuntu bakora wowe uzakubeshaho natangiye mbabwira ati muvuye muri Amerika muje mu gihugu cy'u Rwanda nje kubabwira gukomera ku Imana mbabwira yuko Imana ikiza muri Amerika ikiza no mu Rwanda nanjye yanyijije ibyaha byanjye bantegera ugutwi Imana ibacamo umukecuru ahita amasandorari amaze kuma sandorari sandora nayirukaga ndi mu Burundi kandi niyo nanayifataga nahitaga nyinywera umugi bukenga bandayirangije sangira n'abandi bose nyine bumuke none ubwo ngubwo birangije ndatanishimira bakomanura nyeretse n'ukuri barayobwiriza umugabo akavuga ati ariko wowe wirwa ugenda wabaye inzererezi ngo urasenga usenga iki ati uzi ko birutwa n'uko wari wimereye kera nk'urumogi usigaye umeze noneho nk'umusazi reba wirirwa ugenda nta kandi kazi ubusa ubundi ibintu urimo ubona bizakumarira iki ariko nahita nibwira ko Imana yavuganye nanjye ngo ubuhamya bwawe nzabucamo nibuka ko Imana yavuganye nanjye ngo kunkorera niwe uzakora ubutabazi nkajya ngendera kuri iryo jambo mwima amakuru avuye kuri Satani ngo ntacyo uzimarira noneho ndaza nzambwira Imana ko Imana aya mafaranga ubaye nayiki kubera ko Imana ivuze ngo nguhaye ubwenge bigira ngo ubukoreshe naje mvuga ati Imana ndagushimye ku mpaye amafaranga umpaye nayiki noneho ndyamye ari ninjombo niyerekwa ndikubwira umuntu w'inaha
ndikumubwira muhamagara mu izina ati wabumbye amatafari ubu metamenye ko amafaranga imana imara ikumba amatafari kubera ko umugabo wanjye nyine papa wabo yabahaye ibibanzi umugabo wanjye banje ahitamo hano abavandimwe nabo bahisemo arahejya na hano ruguru data buko abaga kuri ahanga ubwo birangije bari baraduhaye ikibanzi none ndavuga ati okay mana ushimwe kujya uvugana nanjye mbafashe amafaranga none tukimara kunyimara kuza umugabo yanga ari kuri hehe ubwo banye bwa wagiye gutanga ni burangira ndavuga ati ndaje ngo ndaje ngubwira ibintu imana ikoze mba ngozo nifuriza kubera ko nyine imana yavuganye nawe hari amajwi gucineje hari biza bikagucineje iyo utabwiye imana ngo iguhe imbaraga ushiduka wanabitaje wabitesheje agaciro ugahereza agaciro ibyo uri kumva amajwi uri kugenda wumva mu nzira ubwo mba ndaje turakubita ndavuga ati reba imana ibimugore imaye sandorari wowe kandi ushaka kuyabona wagiye mu bibina mu ishuro zingahe ariko njye imana yamembye umunsi umwe wumve ko nari umugabo none mpita nzambumba amatafari ndibuka nayabumbiye hariya baje kuyabumba turiwe wayibumbiye nyine ayo amafaranga amafaranga twese tubumbamo amatafari ahambwira ngo ariko warasaze ngo umunsi ubona wo wakubaka inaha ntabwo wakubaka inaha se wo wawubakuriye igiki ndavuga ati hari imana navuganye nayo ariko njyewe kubera ko buriya ikintu imana yashizemo ikintu bita kwizera harimo abantu batagira kwizera ariko njye ngira kwizera apfa kuba imana yavuganye nanjye njye ngira kwizera yuko mu bitagaragara imana igira gute ikorera umuntu ikintu ndavuga ati ye nuko uba uvuga gutyo njye nzubaka arambwira ngo urumugira nkwe ruracyakurimo ngo n'ubundi ngo rujya rumaramo umuntu imyaka myinshi ndavuga ati oya rwashizemo ahubwo uraje ubona imana turaza tubumba amatafari hariya imana irambwira ati hari ikintu ngiye gukora ukubaka imana ica mu mezi w'umudugudu aramvugira mu baturage mu muganda imana ibigenza neza avuga ati uyu nguyu murokore turamuzi rwagenda avuga imana nta kazi agira tuzi ko afite n'abana benshi ubwo muyobozi bwavuga ati se uyu mubyeyi umuyobozi w'umudugudu arambwiye ku ndi bubigenza avuga ati ugende uvuge yuko ufite abana papa wanjye abaye ikibanza abana mwirirwa muzerera basi babe uburenganzira n'amabati icumi mubona murambika abana basinziye imana ibicamo baravuga ati yee turamwemere murokore turamwemereye ubwo byari 2018 tuba tubumbye amatafari hariya umugabo nawe akabujya abona amafaranga tumba amatafari igihumbi turangije tuza hano tuhashyira fondasiyo y'ukuntu tuzubaka nkajya njya mu bayobozi n'umuyobozi w'umudugudu ati tondara abandi twemere batari aba kubera ko njya mbwira abantu ngo kizagira umumaro gitinda mu butayu itondara abandi tutarakorera ariko nkomeza kwiningira imana ugakumana njye wavuganye nanjye ubururu wavuganye nanjye ndabizuzana inzu yanjye nkomeza gusengumbwa akambwira akanshinege ati ye ati se umwaka wa 2018 nurangiye ati nanze uzabona rega amatafari y'imvura yajyamo irayakubita yose arameneka sinzi ukuntu nazamutse twakodeshaga arahirya sinzi ukuntu nazamutse nje kureba amatafari nsanga ibitwikirizo babyibye nsanga n'amatafari yose yamenetse amatafari igihumbi ya sandorari yose imana yamaze yose yamenetse muri 2018 nese nurira mu butaya mu ruguru ndagenda senga imana ndarira baje gusenga imana ndarira mbwa imana kumana ujya ubeshya ese urashyeshyenga ese naguze aho wankuye ku buryo basi uneza abantu ukama n'amafaranga none amatafari yose bakaba yamenetse kubera imvura si wowe wagwishije imvura wabyemeye mpita mpimba indirimbo ivuga ngo mana ngarukaho ubu nayishize kuri youtube mpita nyihimba nyimara kuyihimba ijwi ry'imana yambwira ngo ubuse ngo iyo bitaba wari guhimba iyo ndirimbo burya hariho abahanzi bihimbiye indirimbo ukagirana ibintu biri aho kandi ibintu biba byababayeho mpita mpimba indirimbo ivuga ngo mana ngaruka mpita nimanukira nyimara kumanuka njya muri iyo minsi ndi gusenga imana njya mu butayu hano kure winjira mu ibuye senga imana ndabwa mana ndengera n'abara umugabo baraje imana yohereje atumva mama ati imana iguhaye inzu nta kintu urebye urayubatse kandi irazamutse muri iyo minsi njya ku kagari ngeze ku kagari imvura irankubita imashije kunkubita mpita mpimba indirimbo ivuga ngo komeza ntugacogore gutitiriza imana yawe mbandagiye zetifu kagari yarasinye yabaje gusinyira ibipapuro byose njya ku murenge zetifu murenge turabona navuga ati genda wubake nta kibazo tuhita tuza mu nzu mu by'ukuri nubwo twazamuye inzu ni amafaranga twari dufite 2019 amafaranga twari dufite
ndibuka ko ninge wabikaga amafaranga mu itorero ndu mubitsi imana ibicamo nari maje kuba bikiyumva 30 kuko byari binunguye banunguye nase mbwira umugabo ati rero ukuntu bimeze mfite amafaranga y'abandi rusengero tugiye kugenda tuyaguremo amatafari tuzamure niyo twazamure inzi kabigeze hano imana izagenda ikora imirimo ati nta kibazo gende uyatange tubona umuntu ujye ubumba amatafari itafari imwe yaduhera 50 bamukuse kashi 30 nawe aterera amatafari yanjye yose ndayashaka ati nta kibazo twese tuyazana amatafari tuba turazamuye amatafari agera hano najye njya kubwiriza nkaza nkazamura umugabo akajya gukora akaza akazamura twubaka gutya mu bikuta bitari mu nzu najya kubwiriza Imana ikambwira ati umuntu akamanira ati Imana ishyizemo n'ibikuta imbere Imana irazamura hari umuntu wari undimo amafaranga muri iyo minsi yari yamaranye imyaka 200,000 abarambwiye ati muri iyo minsi Imana ibimuteje kunyishyura tujya gusenga hano muravuga ati abantu mufite wa madeni mupfukama Imana igiye kubishyuriza nanjye mpfukama muri iyo minsi umuntu aramugaga ati mva ko ufite 50,000 wahetse nkaguha 50,000 byawe ndavuga ati Imana ushimwe tubonye urugi kuko muri iyo minsi marambwira ngo ntabwo ushaka kuzashyiraho urugi rw'ikibaho ndashaka kuzashyira metarika abantu bamenye ko wasenze akimara kumpa 50,000 mpita mubwira umugabo ati genda urugi rwiza rwa metarika bazanye urugi ntakirabe ararukoresha ntakirabe cyari kirimo araza turushyiraho dukomeza tuzamura tubona inzira ihurije noneho Imana ica mu bantu umugabo umwe yamereza repurezanta wacu 40,000 tuba tuguze amabati umugabo nahagoze n'ayandi tuba turasakaye twayisakaye igeze aho tukajya tugenda tuzamura tuba turaje tuyibamo Imana irambwiye ngo ndakwimuye tuza tuyibamo tumaje kuyibamo ari ibitaka nta n'ikirahure kirimo nkomeza gusenga Imana ndasenga Imana senga Imana nyuma yo gusenga Imana yoga Imana ikambwira ati ngiye inzu nzayikora kandi nzaguha n'umuriro mu by'ukuri kubera ukuntu nizeraga Imana ntabwo nigeze ngira kwizera gupfuye ngo mvuge ngo nzajya kurahura kuri mugenzi wanjye nabwiye Imana ati kubwa ijambo uvuze ntabwo nzigera ndahura nzarindira umuriro uzamba ubwo Imana iduhaye umuriro ejo bundi muri korona buri minsi birindwi ibyo mu kwa gatatu buri minsi birindwi ibyo noneho njya kubwiriza ahantu mvuye kudepoza ku murenge iby'umuriro bambwiye ati uzeti ku murenge ararwaye bisige uzaguhamagara usike imbere yawe uzofate dokima zawe nkimara kumanuka mba ngiye kubwiriza abantu bari bamamagaye ndabwiriza umumama barambwiye atumva ko Imana ivuganye nanjye Imana irambwiye ngo niza kwihera umuriro ndavuze uyu mumama azi ko nagiye kudepoza ese nica iriye inzira ndavuga ati Imana ushobora kuzama umuriro muri iyo minsi mba numamagaye sekretari wa executive ndavuga ati se umuriro nga barasinye ati byaranze ati ba mu nzu y'amanegeka ndavuga ko sawa mpita nibuka ko Imana yavuganye nanjye ngo neza nyihera umuriro muri iyo minsi executive baramwimuye executive bakimara kumwimura nangira kwibuka Imana ndavuga ku Mana ubundi ko ujye uvuga ngo uhaye umuntu ubwenge umuha n'ubwiki kanzemo kwizera nurire moto ngende njye gusinyisha ibipapuro byanjye nahise fata moto mba ndagiye mpita mvuga ngo wese ashimwe ngo ahimbazwe umurokore ufite tetuwaje ndavuga ati Imana ihindura amateka mpita mbabwira ndavuga ati se mwaransinyira akoze gitifu wabo ruri hano ya nzi ko yasinye mwamaye dokima zanjye ngo witwa nde muroko barabirebye babaje kuravuga ati yo nagwa gusinyira ko katugusinye abarasinye kuko Imana yarabivuze mbanamanutse ngiye kuri rege nyimara kugera kuri rege hari igipapuro kimwe basabye barambwiye ati rero kugira ngo kashi pa imanukire kuri mwebwe uragenduza n'igipapuro kirekana ko umugabo wawe yubatse mu 8 data we yamuhaje kiriho kashi yo ku kagari ndavuga ati sawa mbandaje subiye hehe ku kagari ndavuga ati se mwasinyiye ati reka ntabwo twagusinyira sosiyali ati ntabwo nagusinyira zitifu urarinde zitifu wakagara gusinyira bambwiye umugabo ndavuga ati se ko hari igipapuro wasinyeho cy'umunani baguhaye wakizanye ku kagari urarindire zitifu ko sosiyali yanze kusinyira nkamurindira akasinyira abarakirebye ati wa mugore wese kwasaze igipapuro kiriho kashe ahubwo umanuka duhurire ahandi mu birembo mwaciye duhurireyo uhita ukomeza ukijyane kuri rege ubwo ni muri korona igitangira gusa ariko bataragira gute batarakuraho amamodoka
yahise akizana akimara kukizana mba ndagiye nkimara kugenda mbangeseyo ndakibaha bahita bambwira ngo none se ngo ushaka cash power y'ideni ngo cyangwa ushaka cash power yawe kubera kwizera rero ugati ushaka cash power yanjye ubwo ngubwo muri iyo minsi arambwira ati sawa baranyandikiye none nkajya senga imana bwa mana wambwiye ko ugiye kuma umwana w'umuhungu mu bakobwa mu bana batatu b'abakobwa rero umukozi wanjye uzamusebye nazagira umuntu uza kureba uruhinja izi ntebureba nizo nicaraga uzashaje nazagira umuntu uza kureba uruhinja iyi nzu isa gutya y'ibyondo nta muriro urimo kandi uzakora imirimo uma intebe ushyiremo umuriro unurebe inzu ushyiremo umucanga ushyiremo na sima ume n'intebe turabona byaratunganye ku nzu y'umubavu tv online n'umubavu .com ijambo nabwira ni ijambo iyi bibiliya ndayikunda cyane kuko irimo ibintu byinshi njya mbwira abantu ngo bajye barambura page ahangaha hari ijambo ribanza rivuga ngo abikigihe bakeneye ijambo ry'imana ntabwo rivuga ngo abikigihe bakeneye ubutunzi kuko Yesu yavuze ijambo rikomeye ngo dubanze dushaka ubwambi bw'ijuru ibindi byose ngo ni iki ni inyongera rero nicyo kintu nakivugira ndikumva sinzi impamvu ngiye no kuvuga ngo reka ariho nivugira ngo abikigiye bakeneye iki ijambo ry'imana niko hano handitse ahanga abikigiye bakeneye ijambo ry'imana abikigiye dukeneye ijambo ry'imana iri ijambo ry'imana ririmo kurama ririmo guhura n'abantu bakomeye ririmo uburinzi ririmo guca bugufi no kwihangana no kwakira agakiza no kwakira imbabazi z'imana zigakura muri twebwe kubera ko iri jambo ni ryo ryabishijeho abakera natwe tuzapfa turisiga abandi bazaza bazarikoresha rero iri jambo turikurikire kandi iri jambo twumve ko rizatubeshaho kandi twumve ko tugomba no kurikoreramo kugira ngo n'abandi bagire gute bakizwe kandi ntakwibagirwa hari abantu usanga bakubona babona abantu nkamwe mutanze ubuhamya muvuga muti narakijijwe ntibabyumve mu mitwe yabo bakumva ko ari ibintu ngo wende umuntu yabuze icyo akora ajya mu aravuga ngo arakijijwe mbese bakabifata nk'ibintu byo guteka umutwe abo bantu wababwira iki abo bantu rero ukuntu mbabwira ni babandi nyine badaca bugufi ari byo navuze burya ubundi impamvu umuntu abatumva wenda ubuhamya bw'umuntu aba afite uko yabwumvishe ariko ubundi kumva ubuhamya ni ukwicara ugatuza ukumva aho umuntu ahere yavuga ukumva nawe ushoreje nicyo kintu cyonyine nabwira abantu naho kuvuga ngo arabeshya imana niyo ibibizi ko uwo muntu abeshya cyangwa atabeshya gusa imana igica mu buhamya kandi abantu bakanakira bagakira ibikomere akavuga ati uzi ko burya imana ifite imbaraga kandi ishobora byose ubuhamya njye ntabwo njya mbupinga kuko nubwo nanjye mba ntanga ubuhamya nanjye hari ubundi buhamya ndeba bw'abandi bantu bagenzi banjye hari ubuhamya nigeze kureba bwamfashije bw'umumama wari ukuri indaya mu migina wari ufite abana barindwi badahuje basi ariko ubu ngubu urwego agezeho imana yamuhaye umugabo ari hanze yamukoreye ubukwe aho yasebeye ubu ngubu ari hanze ari kumwe n'umugabo n'aba bana bose umugabo arabatunze rero iyo mana tuvugira akora sibye n'ibi ngibi ejo bundi nibwo nabwiye abantu ngo nsigaje kurira indege nkajya gusenya abatinganyi muri amerika ajya kubabwira imbabazi z'imana zigomba kubakura muri ibyo bintu barimo za karande bagakorera imana ngira ngo turabashimiye cyane kuganira n'umubavu tv online nanjye ndabashimiye ariko nimba habaga hari iminota ndi kumva naririmbira abakunzi banjye kuko buriya hashobora kuvuga ati sekura tubwiye ngo ni umuhanzi bakaba bamujyanye nari kintu atubwiye cy'indirimbo nta kibazo mu mwanya mutoya ngira ngo wenda banamugane kugira ngo abantu banumve n'uwavuga uti se uyu muntu ushaka kumufasha agasohora indirimbo twumve ko kuko uri umuhanzi ngira ngo waturirimbira nta kibazo ngiye kubaririmbira indirimbo mfite indirimbo icumi ariko iyo umwuka amase niyo ndirimbo kuko ku mayoutube agiye atandukanye ashyiraho indirimbo zitandukanye ndi kumva ubungubu abakunzi b'iyi tv n'abatura indirimbo ivuga ngo warandengeye ngira ngo uraturirimbira igitero kimwe na rufure bamenye yuko imana igira gute ikora ngiye kubaririmbira indirimbo ivuga ngo warandengeye bamenye ko iyandenge nabo yabarengera kandi iyo ndirimbo niyo irimo ubuhamya bwanjye kuko harimo abantu batajya bemera ubuhamya ariko iyo ndirimbo nanyikubiseho bavuga ati koko wamuntu arimo kanyiririmbe warandengeye wa mana we warandengeye we warandengeye wa mana we warandengeye we
warandengeye wa mama we warandengeye warandengeye ngura mu buraya warandengeye we warandengeye ngura muri karande warandengeye we warandengeye ngura mu byabwenge warandengeye we warandengeye ngura mu ruserero warandengeye we warandengeye wa mama we warandengeye warandengeye ngura mu buraya warandengeye we warandengeye ngura mu byabwenge warandengeye we warandengeye ngura muri karande warandengeye we warandengeye ngura mu ruserero warandengeye we warandengeye wa mama we warandengeye nza kuvuga mu bakomeye nza kuvuga mu boroheje nza kuvuga mu birabura nza kuvuga mu bazungu warandengeye wa mama we warandengeye nza kuvuga mu bakomeye nza kuvuga mu boroheje nza kuvuga mu birabura nza kuvuga no mu bazungu warandengeye wa mama we warandengeye ngira ngo abakunzi b'umuvu TV none babyumvishe ko indirimbo ibaye ikoze neza yafasha abantu benshi by'umwihariko abari muri uwo mwuga w'uburaya n'abandi bari mu bindi bibazo bikomeye nabo bakamenya ko Imana igikura umuntu ahantu hakomeye by'umwihariko naho yaba yari mu mwuga w'uburaya akawuvamo akamuha urugo akubaka mbese nawe akicara mu rugo agatuza agatunga n'umugabo akagendera ku mategeko yo mu rugo mbese ntiyongere gusubira muri bya bindi ngira ngo turagushimiye cyane ndabashimiye namwe mu mwadufashije kugira ngo ubutumwa bw'Imana bugere ku bantu bose bamenye ko Imana ikomeye murakoze cyane namwe twari tukira aho ngaho waruduhaye ishusho y'ubuzima bwose uhereye ku buhamya bwawe kugeza kuri uyu munota hano muri mutuye ariko akantu tutabura kukubaza nk'abanyamakuru ngira ngo twabonye ufite tatuwaje iyi tatuwaje kuki ikikuriho nk'umukozi w'Imana ubundi Imana itanze kubabarira ntabwo ikuraho ingaruka cyangwa ngo ikoreho no gusobanura Nazi Imana ijya ibikora ibyo ngo igikize ikikora no kubabarira kugira ngo umuntu wende ushaka kuvuga ati uriya ni umurokore ngo ufite tatuwaje ntabwo ari ngombwa ngo buri muntu ase na mugenzi we kubera ko Imana na Yesu waje ku isi yaba nta kintu yamariye abantu icyangombwa cyose ni uko tumenya agakiza Imana itanga n'urukundo rwayo yatuduhereza icyo cyose nuko Imana yambabariye naho ibya tatuwaje byo Imana irabizi kubera ko byose irabyemera ko abantu bayikorera bagiye batandukanye si ngombwa ko abantu bose basa turibaza ni ya kera mu bihe babagamo cyangwa ni yavu ni inkovu z'amateka ni ya kera mu bihe nabagamo wenda Imana yagiye ngo kugira ngo nazibagirwa nzajye nyireba mvuga ati eharaho Imana yankuye kubera ko nabaga ko nitwa nzaho yankuye ndabona irimo imeze ukuntu ishatse kuvuga iki irasobanura iki ku muntu wayibona nashatse kuvuga ibintu biba mu isi abamo sandura abamo amafaranga abamo urukundo n'amarira iyo ushaka amafaranga ugakunda nahura n'ibigeragezo ukabona n'amarira nibyo nashatse kugiranya n'iyi si tubamo ubu se wabyishyijeho hehe byari nabyishyizeho nyirinda nyine nkwa n'inzoga n'ibimogi ngendana babishyiraho nanga amafaranga nanga afite urumogi nawe natanze amafaranga kugira ngo nyine babishyireho ubu naho bayishyizeho uwishyuraga nkangaho icyo gihe nishyuraga bibiri bibiri banshyiriraho ariko ntabwo njyangira isoni z'uko mbifite kubera ko iyo Imana itanze kubabarira narundi rubanza kandi burya iyo utanga ubuhamya ufite n'ibimenyetso harimo abantu bemezwa n'ibimenyetso iyo utanze ubuhamya ufite n'ibimenyetso uvuga ati koko hari aho Imana koko yamukuje tukiri aho ngaho ngira ngo hari abakobwa hari abagabo bakiri mu buraya mu by'ukuri ubuhamya abantu babwumvishe birasobanutse uburyo waje kubuvamo ubu ngubu ukaba uri mu rugo utuje urabanza uduhe ishusho mu by'ukuri mu rugo bimeze gute hari abantu benshi usanga batekereza bavuga bati umukobwa cyangwa se umuntu igitsina gore wabaye mu buraya ntago yakubaka tireka ntago byakunda uratubwira noneho ukuntu bihagaze ubanye n'umutware muri iki gihe noneho icyo turakivaho nacyo twerekeza kuza gutanga inama ku bantu bakiri muri ubwo buzima nabo bumve ko hari icyizere ko nabo babivamo
ubundi nyine niko abantu bari ko bajye bavuga ari umuntu abaye indaya ngo abisubiramo ariko nago njye ari mamanya nabo kuko iyo umuntu yabaye indaya aba yarabonye byinshi iyo ndi kubwiriza njye ambwira abantu ikintu kimwe babwira ati aho kugira ngo ukorere imana utarakoze ibyaha wakorera imana warakoze ibyaha waragezeye kubera ko iyo wakore ukorera imana warakoze ibyaha ntacyagushuka ariko iyo ukorera imana utarakoze ibyaha no kugwa wawe ubu ngubu ntago aza kushukisha amafaranga ntarayabonye ntiwashukisha abagabo abazungu n'abirabura bose ndabazi icyo umuntu ishyiramo afite indimi ivuga ngo ujye uma guca bugufiya burya udafite guca bugufiya no kwihangana kunyurwa ntago wabishobora ariko iyo wagiye uzenguruka ukamenya ijoro icyo ari cyo ukagenda ugashaka nabo bagabo ukababura abandi bari biryamiye nibwo uhereza agaciro aho Imana yagukuye birashoboka ko umuntu Imana imukura mu buraya ikamuha urugo akabyara akitwa umubyeyi akaba mama w'abana kandi Imana ikabyemeza ko yahindutse kubera ko sinjya ngira wenda igikomeye cyo kuvuga ngo uriya yari indaya nariyo ariko sinyiriyo ndi umwana w'Imana kandi ndi umugore ufite abana n'umugabo ufite agaciro umugabo niwe ujya umbwira ati yabonye abanyamakuru baje angajya ambwira ngo ni njyewe watumye ngo ujye unshimira ngo ni njye watumye ngo ni njye waguhaye agaciro utamfite nta gaciro waba ufite kandi ko kukumva nibyo burya iyo uvuga Imana ufite n'ibimenyetso n'imirimo Imana ibica mu bangahe si Imana ireza agakiza barinda kandi banabyara ibyo byose Imana irabyemera ariko Imana ijya itanga agakiza igahindura umuntu ubuzima akava mu buraya nta kintu irebyeho Imana ikora nta kintu irebyeho nta nicyo yitayeho ese ubu ngubu nta kintu ujya ukumbura nyine nk'umuntu wabibayemo ukavuga uti wenda muri iki gihe ndumva nkumva ibihe ibi nk'ibi oya ibyo urwo rwego nararurenze urwo rwego nararurenze kuko hari igihe Imana iguhaye agakiza ishaka no kuguhindurira inshuti agiye mu bagenzi banjye bazaga bakaza kusura ngo ntakubona ngo ubuzima zabo bamwe bwo kubana n'umunyarwanda hari ibintu indazi ishiramo ngo ntabwo naba n'umunyarwanda ngo abanyarwanda batera stress ngibiki barazaga kansura ngo ariko ubuntu buzashyirwamo ngo bisha bakama n'iminsi bagiye bama n'iminsi myinshi ariko kuko Imana yaravuganye nanjye yabitesheje agaciro hari igihe abantu baguha iminsi bikakubaho kandi koko ikanakoreka abaturiya iruya se yashobora urugo kandi koko babivuga ukabona ntarwo ushoboye ariko njyewe bampaye iminsi Imana imereza igihe cyo kubana kubana n'umugabo irangije ibicamo ubu ndatuje ndi umubyeyi ndatuje nurije ahangaha si ibyo nyine ibi bihe byaje gusa byaje Imana imbwiye ngo noneho igihe kirageze ukorere Imana unkorere uri mu rugo n'ubundi gusenga ntabwo byanze ndasenga haze umuntu ngo musengere nkamusengera kuko niko kazi Imana yanyimye akazi ni kuko nagira ngo nangarize abantu yarambwiye ngo nize saro nize bya saro nkurira sitaje muri maza kwa Josette drede nzi kuzisuka n'ibintu byose ariko Imana yamwe ntabwo ushaka kubikora ushaka kuvugira hariho abantu bazi ko gukorera Imana ari ukubura ibyo umuntu akora iyo ukoreye Imana utayibyara igihe ibicamo ikabikora abungu baka kanya njya mbwira abantu Imana imaje gukora ibintu byinshi ndashimira na YouTube yagiye ahura nanjye Imana biciyemo yambwiye ngo nje kuguha inshuti nje kuguha ababyeyi muri Amerika hari abakobwa babiri b'inshuti zanjye Imana igikoresha Canada hari umumama Imana yamaye ujye umenya ko ngomba kurya kandi Imana ibaha umugisha abantu bo hanze bafashije Imana yabagire gute ibaha umugisha tonzi nawe twaramenyanye duhuriye mu giterane bigizi wandure mbanga imvugo yewe ni ihame twarahuye yego twarahuye arankomeza arambwira ati uzace bugufi ya gusa Imana izakoresha ibitangaza turahura ambwira ngo agiye kujya hanze musengere naramusengeye yaragiye turavugana kuri Instagram kambwira ngo ukomere Imana izakugira neza natari aho ngaho uzahagera Imana igenda imuzana inshuti za kera zidafite umumaro igenda izinkuraho imuzana inshuti imuzana tonzi yandangira umuproducer ankorera indirimbo umukobwa muri Amerika anyereza amafaranga ankorera indirimbo amuje nawe urumva ko ibintu Imana igihuza n'abakomeye itarebye ngo wabaye indaya nyibutsa abantu indirimbo zawe ku buryo bazireba kuri YouTube bakanazumva
nyine nicyo cyakuvuga sibye ko natanzeho gace gato ya kuri sezerano ariko inaga imana iracamo ndirimbo zanjye kuko yakora yarambiye ati nzaguza n'abantu bagusoreza indirimbo indirimbo zanjye ziracyari mu ishyamba imwe niyo yo wigeze uvuga yasohotse wayibabwira bakazayiba nacyo eh bayitamana ngarukaho niyo yabashije gusohoka yanditse ku mazina yande ya nyine ni kuri sezerano kuri YouTube wandika mugwaneza pamera nzaho yankuye ubuhamya ku sezerano niho biri ariko nago nyine nago bayicishijeho yose eh nigeze no kwitanga kuri biracyashoboka TV naho nahiriho ngira ngo ukiraho ngaho hari icyo wigeze ukomozaho wigeze uvuga uti umugabo wawe hariye mwabanaga utamubwira ati nkora ibi ngibi ibi waje kubimuhishurira ryari ko hari umugabo uriya mugabo ubaye mu waje kubimuhishurira ryari yabyakiriye ate nimara kukizwa nkamenya ko imana araho yagiye indinda kandi nanjye mfite ibimenyetso n'abafite burya nimba umuntu akizwa agomba kugira kuri muri we nambwira ati rwose nari indaya ati ntabwo nakurenganya wari imfubyi ateka imana ishimwe ko ibigukuyemo mu kwisi ukuri tugakomeza turabana kuko hari na benshi bajya baza gufata n'ubu namwe mwaje azi ko muri buzi kubera ko nyine imirimo imana igenda ikora ntabwo yasakuza imana igenda ikora imirimo ntabwo yasakuza nyine arakuza avuga ati ari kwamamaza imana ye yamugiriye neza iramutabara imurinda sida imurinda no kurwara ibirwara abandi bakurayo ngira ngo wenda ikindi tugarukaho nari nakivuze hari abantu bakiri mu buzima bubi wenda bari na kure yaho wahoze bavuga bati twebwe ntitwabivamo nshaka ko iki kiciri cy'aba bakobwa cyangwa n'abagore bicuruza bazwi nk'indaya nabo ubagira inama mbese inama wabaha nk'umuntu wabibayemo ukabivamo hari ikintu njya mvuga ku kintu bita karande hari igihe umuntu aba mu buraya wenda na mama we ari indaya cyangwa uyu muryango arimo abantu bashwe n'uburaya ariko iyo bije ari ibintu gutyo by'agakungu mu kigare biroroshye kugira ngo uzabireke icya mbere ni uguca bugufiya ukwereka imana ko ukareka ubushake bw'imana bukaba kuri wowe kuko mvuze ngo ubushake bwabo bwatuma babireka ntabwo byashoboka imana ifite inzira zayo zirenze igihumbi ijya ibigenza kugira ngo ikure umuntu mu mwanya burya kuba tugenda n'amaguru ni ibintu byoroshye ariko kugira ngo uzahagarare usote mu bintu by'imana ni ibintu byoroheye imana ariko bitabishobora kugira ngo wimuke uve hano ujye hariya bikomera abana b'abantu ariko ku mana ntabwo bikomeye ariko iyo bije muri ikintu cya karande ni hahandi wumva ngo umuntu ngo uriya ari indaya ngo ejo bundi arakora ubukwe ngo none ngo byakoze divorce ngo none ngo asubiye mu buraya ni ibintu biba mu maraso mu miryango karande kandi njya nyivugaho cyane bavuga ati hari igihe umujya kumva ukumva umuntu ngo yishwe na kanseri mu by'ukuri ujye ukabaza mu mateka y'iwabo uzasanga kanseri arimo nk'abantu batatu yahitanye cyangwa kumva ngo umuntu yishwe na sida urebye neza ugacukumbura mu miryango y'iwabo wasanga ari nk'abantu icumi baje kwicwa na sida cyangwa ngo uriya ngo yabyariye iwabo ubwo na nyina nawe yari yarashatse ageze gute afite umwana ariko iyo umaje gukizwa ufite izo karande usenga imana izo karande ikagenda izeyibaho byose bihinduka bishya bigahinduka bishya imana ikaguhindura ubuzima ikaguhindura n'amateka ukaba umwana ukaba icyaremwe gishya gusa icyo nshaka kubabwira ni uko iyandengeye nabo yabarengera kuko nyuma yo gutanga ubuhamya mama uri muri amerika yahise anyandikira arambwira ati nshaka ko tuvugana turavugana arambwira ati pamela imana yakoze imirimo myinshi ati njyewe twagiye kuba hanze nkorera imana na n'umunkorera imana mu masezerano ku bana banjye n'umugabo wanjye nta kibazo dufite ndi umuntu uri muri amerika ariko udashikukwa n'ibintu byaho kandi kuko nanjye nabona umubyeyi nkabona ni umuntu utuje uri na claire ukorera imana udafite ibikabyo ku mubiri n'ibiki bwibona ambwira ati ariko uko imana yavuze ngo abana banjye bazayikorera siko bimeze ati abana banjye b'abahungu batatu ni abanywarumogi ni abanywanzoka ni abasambanyi ati umukobwa wanjye ati ubungubu igihe agezemo ari positinga yambaye ubusa ahita ambwira ngo ndanakoreza n'amafoto arangije arambwira ati imana yakurengeye ntabwo yarengera umwana wanjye mpita numva nagiye guhura n'ikosi ryo gusenga nahise mubwira ikintu kimwe ndavuga ati iyandengeye yaza ikasayura n'uwo mwana ikamukuramo ikamugirira imbabazi ikamukura muri ibyo byaha ikamuhereza agakiza
arambira ati ubu ngubu anarara twite ayipostinga twite yanyoreje amafoto numva gahinda karanyishe mitanuri njya kumusengera ndamubwira tumva ngubwire mama icyo nzi cyo nuko imana igiye kumuhagakiza fata umutwaro wo kumusengera najya afata ifoto nkayijyana nkayereka imana nda arambira ati se basi kwana twita azabyara neza abyare neza kandi atuze ko umugabo we muzunga mbwira ngo bakore ubukwe akanga ngo ashaka kwirambi yasi ndabwira ati ibidashobokira we byakunaniye bigiye gushoboka kubera imana imana igiye kugira ute kumuha gutuza kandi azabyara neza ahubwo ejo bundi yarabyara umwana w'umuhungu akimara kubyara nabyimana ati imana muhe kubyara numara kumuha kubyara umugire umubyeyi agombe guhinduka ibintu byo kwifotoza yambaye ubusa abireke namara kubireka umucemo umucishe bugufi yakora ubukwe n'umugabo imana niko yabigenje byese corona siteza amaze guteramo ariko umugore aratuje umwana aratuje yarabyafite umwana w'umuhungu abana n'umugabo bategereje ko corona iva bo bakagira gutera agasezerano ibyo ni ibintu ushimira imana ko imana igica muhamya ari je abantu bajya bavuga ngo ubuhamya ngo nabantu bababuze ibyo bakora so kubura ibyo dukora tumufite imana dukuye singiye ngenyine n'abandi harana imana dukwiye tugirira neza niba tuba turanze turi gusenya satani hari n'undi wamamaga ari mu Mozambique arambwiye ati nanjye ndabaye muri ibyo bikomere byawe umwana nazise ati ariko mbonye ubonye bwa numva ndafashijwe ndavuga ati nayo nihebye mvuga ngo ninjye ngenyine bibaho mu isi ati ko nyimara kubona ubuhamya bwawe ngo ndishimye mama ngo ni ukuri imana ishimwe ko igiturengera akirebye ati nanjye mfite umugabo umeze neza n'urugo rwanjye ndaje nabwo ati yakurenge nanjye kandi ngere zarengera n'abandi tujye tubasengera abakiri muri Egiputa tukira aho ngaho kandi nta mu bo mwahoze mubana mu Buraya nta bajya bagusura ngo barebe mu rugo babone umeze neza nta gukiri muri zanjye so mbese nta bo mujya muvugana ngo unabagira izo nama nabo bumve ko babivamo icyo wenda mbashinzwe ni ugukora ikintu gusenga nayo imirimo y'imana niyo ibikora kuko benshi baramamagara ati yo tuzige tubona ubuhamya bwa imana yakugira neza guhindura amateka ati se natwe uradusenya hano ndabasengera namwe imana izabagira neza nkabona amahirwe yabo nkayabaha akavuga ati yo imana yagukuye ku rumugi n'ukuntu twarurwaniraga akavuga ati twarurwaniraga ariko namwe igihe kirageze ngo murureke ubu ngubu rwose hano banye n'umutware neza nta kibazo barataha agasanga uciye bugufi noneho nta kibazo cyane rwose cyane kuko hari n'igihe nyimba ndyanye nkajya kubona ngo umuntu araje ati umwana wanjye yarwaye nka saa munani z'ijoro agakuma agakubita urugi akaba yinjiye mu nzu nkamusengera agatanga ngatita umwana ari gusinzira muri ibi bihe bya korona wowe birumvikana wabaye umurokore wari uri gusenga gute nta nubwo watubwiye ahantu usengera byose nabyo wabigarukaho ubu ngubu ahangaha niho ndi nibereye mu rugo ndi gusenga nkarota nkerekwa ibintu bikagenda neza korona itaraza nabwiraga abantu ati nuko nigeze kujya kuri banki nerekeje umuntu ndicara ndeba ko n'abakire bari gufata amafaranga abandi bayabitsa bafite amafaranga abandi bayabitsa numva ngize igitekerezo kivuga ngo uko abakire babika amafaranga niko abarokore bagiye kubika amasengesho azabatunga muri ino minsi nanjye nibikiye amasengesho ndi kwisengera gahoro niturije nivugira imana nakomeza ngasenga ngafashirizwa mu rugo ha makuru se nk'abantu musenga ibi bintu we byaje bigutunguye byakuguyeho wabibonye ute wana mubundi jambo rimwe yavuga ngo nakize aba nabamenyesheje nago byanunguye kuko korona ijya kubamo imana irambwiye ngo igihe kirageze uturize mu rugo ukorere umwore uri mu rugo yewe imana ikubwiye gutyo ntari icyo ubutumva se kandi imana ikubwiye ngo ndakurinze nkurindanye n'umuryango cyangwa ngo nguhaye ngo ndakurinze nta kizakubaho nakumenyesheje ni ibingibi imana yarandinze muri korona njye nabonye imana umukobwa uri muri Amerika bita Ivete yaramaze igihe twaravuganye nawe ambwira ukuntu akundana n'umuhungu ariko atarasambana n'ibiki kandi ari kumbwira ngo umusengere akore ubukwe abone n'akazi ndavuga ati Imana yaje ibikore humura naramusengeye muri iyo minsi abona akazi ejo ndi muri korona abanyongeje amafaranga ijana na 180 ndagenda njya Kimironko n'amaguru njya kuyazana mba nguze gaze ngura n'intebe
umva ko rero ngewe imana cyane imana iri gukora imirimo mu bintu bifunganye no mu bikomeye bikomereye abana b'abantu si imana nago bikomeye ni ibintu byoroshye nge ndi mu mashimwe nta kibazo ufite kandi nziko nizo ndirimbo zanjye imana izazicamo zigasohoka kubera ko nasenze mbira imana ngo mfite intego ivuga ngo indirimbo zanjye zikimara gusohoka zose audio nzakoresha igiterane kivuga ngo Imana ikura mu ishyamba mite nkoresha amakiripe urumva ko indirimbo 10 zose mfite urazifite zanditse ndazifite ndanjye nanazikoresha ndi kubwiriza nkaziririmba izi ndirimbo mfite niza abantu bakorera Imana atari za ndirimbo z'ibitangaza oya mfite ivuga ngo ishite uvuga n'ibyo ngiryo mfite ivuga ngo Imana ngarukaho Fitivuga ngo ikigeragezo kizarangira fitivuga ngo nucogore gusenga imana yawe fitivuga ngo mana warandengeye irimo ubuzima bwanjye fitindivuga ngo mana ni wigeze unshukunya urumva ko rero nibyo urumva ko indirimbo mfite abakozi banjye ni nyinshi imana ziko igikora nago njye mbwira abantu bagwa imana izamanuka ngo zitwiyereke izakoresha abantu ubwo abantu banjye barahari bagomba kumfasha ngasohora izo ndirimbo na hano ku Mubavu TV online ngira ngo abadukurikirana benshi cyane haba mu Rwanda no mu mahanga ngira ngo ntago ugeze utubwira se umuntu ashatse nko kugufasha cyangwa se umuntu avuze ati si umuntu akora iki niki ashobora gukora ibyo nabyo urabibabwira kugira ngo wende wumva hari icyo yagufasha amenye ngo nagufasha muri ubu buryo ubu ngubu rero kuko n'umwitegereje imana sindanagura n'imyenda negereje imana ko izampa amafaranga ajya kugura imyenda ikindi abantu bambona ni kuri nimero yanjye 0780 1640 kandi isubiremo 0780 1640 ziri no kuri WhatsApp yivuge neza witonze nta kibazo kugira ngo bayumve neza ziri kuri WhatsApp ni 0780 1640 yitwa mugwaneza pameranza aho yankuye ibiriho igihe cyose mwambona nakibazo.